Turagarutse rero nyuma yo gutumikira abadutumye mu gihe nawe ukeneye ko rero twakurambikaho ibiganza ubundi na business yawe igashaye no kugira ngo nawe nyine aze muri iyi minsi abantu barimo baritinya ngo nta mafaranga hari ariko buriya wageze ahangaha ntabwo byakwa ntabwo bijya binanirana kabisa ntabwo bijya binanirana rwose uraza tukaganira ubundi business yawe ukagera gutinya aha ni wowe wabakiriya sa ntibarabizi nkuko twari tubivuze rero tugiye kugaruka nsanganyamatsiko yacu igira iti nyuma yaho abamotari bakomorewe abanyonzi bo ni ryari ese byifashe bite buriya babyutse ka urundi batagereka ku cyumweru buriya ngo umumotari yozaga moto umunyonzi yoziga kuko kuwa mbere uriya munsi abamotari abanyonzi bo baranakoze cyane abanyonzi muri mu muhanda bari bahari ariko bamaze iminsi bisirisimba nk'umu cyumweru kibangiriza nyine icyo cyo gukomorerwa kw'abamotari yakoragara mukabona umunyonzi guciyeho wa yirukanka n'umugenzi naho uvuga batagira nko muri ville ukabona guciyeho mu mugi hagati ariko uhongera kumubona ariko umwe n'umugenzi ariko akaza kuza muri ville umunyonzi narababonye narababonye rwose hari wazengutse ropo wa azingana n'imodoka ya police ndavuga okay ibikurikiraho simbizi gusa nabo bari bazi yuko bagomba gukomorerwa hamwe n'abamotari cyane ko bavugaga bati twebwe n'ubundi ibyo dukora bihuye n'ibyo abamotari bakora mubagenera ibyo nyine bakora nanone natwe mutuye gusa ukibaza uti se kuki bishyize wenda cyangwa bumvishe bari muri uwo mwanya w'abamotari mu gihe cyane ko bavugaga buri uko ibyemezo byasohokaga muri iriya nama y'abaminisitiri bavugaga abamotari ntabwo bavuze abamotari n'abanyonzi ikintu wenda cyo twavuga iri tangazo rya minisitiri w'intebe mu bihe byatambutse igihe rwose kinini cyane aho byajya bisohoka ntabwo bigeze ubona umuntu witwa umunyonzi yego umunyonzi rero nawe akibaza ati uko biri kose niyo bataranyanditse mu ndi mu cyiciro kimwe n'umumotari kuko nakubwiye ngo uko umunyonzi atwara umugenzi burya nta hantu bitandukaniye n'umumotari kuko ikintu batandukaniye ni uko umwe aba yambaye kasike undi nta kasike cyangwa ukoresha moteri undi akoresha moteri oya bimeze kimwe igare na moto byose noneho gare n'umunyengare niyo ryambere noneho hari abantu hari ibice bitandukanye usanga abantu bakoresha amagare cyane by'umwihariko mu karere k'iburasirazuba mu karere ka Rwamagana Kayonza ni ukuvuga ngo iyo uva mu mujyi ujya muri twa duce twa za Musanze haba igare ni Musanze ni Musanze umva benshi cyane iyo uva mu isantere ujya muri bya bice biba byegereye amasantere usanga bakoresha amagare cyane mu nkengero nyine z'umuhanda noneho abantu bakibaza bati kuki moto zakomorewe amagare ntakomorerwe kandi muri make uko umugenzi atwarwa ku igare nuko atwara kuri moto nta tandukaniro ririmo mu buryo bwo kwirinda nta tandukaniro ririmo kuko unakubwiye ngo intera iri hagati y'umunyonzi n'uwo atwaye n'intera iri hagati ya moto y'umumotari n'uwo atwaye uya birangana wowe ufite gusanga y'umunyonzi ari nayo ndende kurusha kuko umunyonzi burya aba yicaye hahandi none ikindi kintu umunyonzi we afite n'intebe yiwe izamutse ubona ko ari elevated cyangwa se yatandukana n'umusumbuyeho gato mugihe umumotari we umusumbuye ari umumotari mugufi abantu rero bakibaza bati twebwe nk'abanyonzi turazira iki dutunzwe no kuba dutwara aya magare umunsi ku munsi abanyonzi ni abantu bakorera amafaranga makeza iyo avuye hano akagera Nyabugogo ni 200 hari n'igihe muri ry'itanu cyane kandi akayarya ni ukuvuga ngo ubu twe turabaho gute ubufasha twarabivuze kenshi cyane nyuma yaho gahunda guma mu rugo irangiye abantu benshi rwose ubufasha ntabwo bigeze bongera kubona cyane abamotari baratubwiye ati nyuma y'aho abantu basubiye mu kazi kabo ntabwo twabonye n'amakoperative yacu yaradutereranye hari n'abarinzi basubira mu kazi nabo nzi neza ko rwose nawe amakoperative erga hashize igihe kinini iminsi 74 nishize none ugomba atari yana 3 turimo turasatira iminsi 74 niho niho yashize cyagiye abamotari kwa mbere bagatangira akazi ubu noneho abanyonzi bo harenzeho n'ikindi cyumweru bo barabwo mu mezi 3 ikibazo ni ukuvuga ngo kandi n'abamotari cyangwa se n'abanyonzi hari abarinze basubira mu kazi cyane cyane abamotari batabonye bwa bufasha kuko riri buri muntu wese agira umumotari w'inshuti ye niyo baba batabana batavugana umunsi ku wundi ariko buri munsi afite umumotari w'inshuti yamubwiye ati nyamara ibintu ntabwo bimeze neza hano baraduhamagara umunsi ku wundi ntibari buduhamagare kandi bafashijwe ntibari buduhamagare babonye ubwo bufasha ahubwo ukavuga uti hari urinze gusubira mu kazi atabonye na cya giceri atabonye na bya bishyimbo atabonye na ya kawunga avuga ati yabaga bari baturikwe tugasubira mu kazi ntawakongera kubatakira kandi ikindi kintu ngiye kugeza ku ubu ngubu nibaza itangazo rya minisitiri w'intebe
iyo risohotse rigaragaza ibintu byemerewe gukomorerwa n'ibitemerewe. Abanyonzi ntibagaragara mu bemerewe, ntibagaragara mu batemewe. Ni ukuvuga ngo bo baraba bavuga se ariko wa mugani bo baravuga ngo bizarangira ryari niba batadushyize mu batemewe ubwo turi mu bemerewe. Ubwo rero twebwe turi mu cyiciro kimwe n'abamotari bigira mu muhanda gusa. Ahangaha njye ntabwo nabaveba kuko nta hantu banditse itangazo ndarifite. Yego. Niba ngombwa turongera turisome. Nta hantu umunyonzi yanditse, haba ku bantu bakomorewe, abatarakomorewe, umunyonzi ntiyanditse. Nta hantu na hamwe yanditse, ariko nanone akavuga ati ngomba kubaho, nunzwe n'iryo gare, mfite umuryango. Reka nkubwire riri, n'uriya muntu ubona mu muhanda ukubura, afite umuryango atunga kubera gukubura. Umunyonzi afite umuryango atunze kubera kunyonga igare, umumotari, umushoferi. Ejo bundi abatwara bisi zizo ku ishuri. Baratubaje bati ko mujya muvuga abantu bose mukavuga mwarimu mukavuga ishuri, abashoferi ba school bus bo mu kumutajya mubavuga cyane. Turahari twarakoraga twarahagaze ko mutatuvuga akuzi ko abo bantu nabo barimo. Ni ukuvuga ngo kuba amashuri atari gukora nabo ntibari gukora. Yego, bafashwa harya gute nka mwarimu n'abakozi ba leta barahe. Nyamara hari ibyiciro bisa nk'ibyirengagijwe kandi biri kwicwa n'inzara. Yes, avuga ati ntago mutuvuga nimuratuze ariko mwibaza ko abana bajya ku ishuri buri munsi bose batwarwa n'abandi. Ko muvugaga abanyeshuri barahagaze ni mu kwa cyenda, abarimu ni mu kwa cyenda, mukavuga ibintu byose. Abatwara school bus mwigeze mudutekereza? Ese abangaba batwaraga imodoka ziri private kavuga ati ngiye mfite umuntu ntwara, mfite agataxi kanjye cyangwa se mfite iki? Hari abasubiye mu kazi nundi ubu njyewe ndafata imodoka ya school bus nyitware. Azayijyana hehe? Azayijyana hehe? Noneho ikindi izi school bus zindi zajyaga zikora n'ibiraka bitandukanye byo kujyana abantu. Ni mu gihe ishuri nyine ririmo rirakora school bus ikavuga uti ugasanga wenda bajyanye abantu mu isengesho nko mu Ruhango ntawe ukijya mu isengesho. Hari ibyiciro ko numva hari ibyiciro byinshi wumva ko biri gukubitirwa hano hirya no hino. Ariko nanone nk'uko ubuyobozi bwari bwabivuze biratangaje cyane ko bari bavuze ko abantu bazaba batakomorewe bazabasha kuba bakomeza guhabwa ubufasha. Ariko tukaba tugiganira n'abantu batubwira ati ubwo bufasha sibyo no kuganira nabo mu midugudu tuyemo urabona bongera kuza gutanga ubufasha batanze ukwezi kwa mbere kandi babutanga mu buryo bwenda butaziguye se bibaye kwihishahisha nabo hari abatamenya ko ubwo bufasha butanga. Oya, ubundi aya makoperative ajya kuza yaba y'abamotari, yaba y'abahinzi, yaba y'abanyonzi, yaba y'iki, zari koperative zitanga icyizere ugashyiramo udufaranga twawe kugira ngo koperative izamuke cyangwa akaba ari n'umugabane wawe shingiro. Ariko kugira ngo mu gihe cy'amage nk'iki ngiki aba ari bwa koperative izagufasha ririya. Ariko abantu benshi twatunguwe no kubona koperative umaze amezi atandatu cyangwa se arindwi utanga umusanzu utari munsi y'igihumbi cyangwa se 500 yose aba yakuvunnye be 5 ariko noneho bikagera igihe n'ubundi ukeneye amafaranga ukayabura. Nabwo yagererwa hafi rwa sako irubavu abaturage babitsaga muri sako bakeneye amafaranga muri sako bavuga ngo nta mafaranga arimo. Hako muri sako twaje kubona uko byaje kugenda twaje kubona impamvu muri sako bimeze kuriya kuko hari umuntu ufata amafaranga agateramira n'ebyiri na 700 akazijyana. Ndi kubona abantu bari kuduha amagara ariko reka tubone turebe iyi nkuru tugiye dukurikire inkuru twinjire muri iyi nkuru twumve abanyonzi icyo bavuga ubundi turaza kubita abana mwe mutubwire uko mubyumva. Irango rero mu gihe inkuru itaraboneka bamwe mu butumwa bati mwaramutse bitene abanyonzi babayeho nabi kubera yuko n'ubu twari dufite icyizere cyo gusubira mu nzira byabaye ngombwa yuko tubwira ngo dusubize amerwe mu isaho ibyacu bizaba byigwaho akayandiri mvugo kize hariya tukajya mu muhanda bakagusubiza uzise ikibazo ntago gusubira inyuma uvuye mu muhanda ikibazo uri kukubwira ngo na nubwo turamenya neza igihe buzagarukira kuko buriya motari asubira bihagaruka ku tariki ya mbere byibuze perezida yaravuze ngo mwihangane iminsi ibiri twongere tubyige wumva ko aciye amarenga ariko noneho barababwira bati mwihangane namwe muzatekerezwa kuko ahangaha umunyamabanga wa leta ku wa gatanu habayeho ikiganiro n'itangazamakuru abanyamakuru urumva bagiye bafite amatsiko yo kuvuga ati turabariza n'abanyonzi kuko abanyonzi bakomeje kuvuga ko rwose ni ikibazo gikomeye cyane. Maze umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Nyirarukundo Inyasiyene aravuga ati abanyonzi batibagiranye aravuga ati abanyonzi ntago bibagiranye
nkuko babikeka abasaba gukomeza gutegereza ariko se ko gutegereza bazategereza kugeza ryari kuko muri babandi nkumwe w'abanyeshuri bazwe mukwa cyenda zajya ku ijuri barabizi yego insengero wenda ziracyategereje zo kumugani bo barategereje ariko none aba ngaba ntibisanga mu ryatangazo ubu none bazategereza bageze kwa aba ngaba bameze nk'abadekoratrice n'abadekorateri Abanga wewe cyo bategereje wenda nibe nabo bisanga mu bukwe bakavuga ati ubukwe ni busubukura bakavuga bunanditse muri ryatangazo ariko abanyonzi n'ahantu bisanga muri iryo tangazo ugasanga rero bari mu gihirahiro nubwo bavuga ngo wenda bemerewe gutwara imizigo ntago gutwara imizigo muri iki gihe umutari yari nabivuze ati ntago upfa gutwara umuzigo w'umuntu abantu banamenyereye no kugenda n'amaguru ratifa iyi gahunda kuva mu rugo sinyo namenyereye yakozeho abantu uyakorokana n'imugoroba abantu bo ntago ari igihiriri ariko buri muntu afite gahunda kugira gute yo gutaha n'abwo cyangwa se niba akora hafi ba telefone inkuru yabonetse ndagira ngo twote tuyikurikire tugaruka mu kandi twita ba telefone ndetse dusoma n'ubutumwa bwanyu Inama y'abaminisitiri yateranye kuri uyu wa kabiri tariki ya kabiri kamena 2020 igamije kwiga ku ngamba zo gukomeza kwirinda icyorezo cya COVID-19 hari bimwe mu byo yemeje nk'ingendo za moto ndetse n'ibindi gusa abanyonzi bo mu karere ka Rwamagana baganiriye na BTN bavuga ko batunguwe no kubyuka bagasanga batemerewe gutwara abagenzi ikintu basanga ko habayeho kubirengagiza namubisanga hano ubwo negeze ntago mu bibujijwe negeze numvamo kwigarira ibujijwe natunguwe rero nuko nazamutse ngeze mu mujyi abantu barambwira ngo ngwesengura umurage ngo bavuze moto ngo yo bakaba atakuvuzemo None ngiye ndababwira ati se ko mu kugira ngo umuntu asubire muri guma mu rugo ko bavuze ngo nta kuntu wakirukana moto ngo usije amagare icyo gihe twaratashe tujya mu rugo none ubu ngubu rero natunguwe nuko ibyo byabaye nabwo ugambe nayibona pe mu busa bwanye numva nasaba nuko batubabarira mukatuvuganira ariko tukajya mu muhanda tugakorera amafaranga dore ko ubukene bumeze nabi kubera iki kibazo cya coronavirus kare twabyishimiye muri make ariko twatangajwe no kumva batubwira ngo ntidushyiremo ifariso nge mva nyana umuntu mugeze arahiga afande yarari muri ya modoka ya polisi y'agaca arambwira ati mukureho hanyuma wigendere ati nawe akomeze n'amaguru biratubangamiye muri make kuko kubona abamotari Ewa wakwa feri wose baba bakora nabo twe byaratuyobeye sinzi ikintu tuzirana niba ari iki turahohoterwa mukwiye kuturenganira mukatuvugira ngo tukajya mu kazi kuko ubundi urabona moto y'umuntu ahekanye n'undi bagenda bahekanye bahoberanye noneho uyu nguyu y'umuntu yicaye hano ku igare nyuma ntago ni amahuriro y'umugenzi n'umunyonzi aho bahurira tugana n'umuvugizi wa polisi mu ntara y'iburasirazuba CIP twizera imana hamdun ku murongo wa telefone yavuze ko abanyonzi bo batemerewe gutwara abagenzi ahubwo ko bemerewe gutwara imizigo ngo mu gihe ikibazo cyabo kiri gusuzumwa kigahabwa umurongo abanyonzi barasigara batwara imizigo gusa ntabwo bemerewe gutwara gahunda yabo nk'uko babivuze hari serivisi zikomeje kuba zihagaze uko bakomeza kurisesengura wenda bazabafungurira nyuma ariko amabwiriza dufite nuko abanyonzi baba baretse gutwara abagenzi ndakerekareka buriya niyo ugiye mu igazeti ya leta moto n'igare biratandukanye gusa dutegereje amabwiriza turebe icyo baza kutubwira ariko kugeza ubu ntago bemerewe gutwara abagenzi aba banyonzi bemeza ko kuba abamotari bakomorerwa bisa no kubirengagiza bagasanga ko ngo kuba moto ijyaho umuntu umwe kandi n'igare naryo ritwara umuntu umwe bakabaye bemererwa gutwara abagenzi yusufu ubona bagenda BTN mu karere ka Rwamagana abanyonzi bati ntituzi twebwe icyo tuzira yego kuko hagati yacu n'umugenzi rwose ubona ko ari nkuko nabivugaga abanyonzi ni ukuri ku igare ntanu buhuriye n'umunyonzi ari no hejuru yawe cyane yari afite intebe ye nawe ufite iyawe mugero no wawe undi mwicara ku ntebe imwe we ubungubu yemerewe gutwara umugenzi noneho wowe ntago wemerewe kumutwara bo bakibaza bati se ni hehe bitandukanira ni hehe binyuranye n'uko twebwe twatwara abagenzi barongiye bagakora nane ku mukwaferi ati umukwaferi arakora we anakora abamotari barakora umukwaferi anagukora ati kwaferi we anakoraho noneho rero bakavuga bati nyamara nyamara batureka tugasubira mu kazi reka nkubwire ririya buri muntu iyo
amagara aterewe hejuru buri wese samaeda urumva buri muntu ararwana ku nyungu z'umuryango we ku nyungu z'ubuzima bwe harabo byoroshye gusubira mu kazi buriya hari business zimwe na zimwe zagiye umuntu agiye atangira buna ari business iciriritse cyangwa se ari business yoroshye ariko mu gihe nk'ibi ngibi bikomeye akaba ariyo business igira gute akaba ariyo business imuramira cyangwa se ariyo isiga abantu bacuruza ibyo kurya harimo tangiye restaurant y'ibikerenza nuko ubwo ari na business ikora ikenerwa umunsi ku wundi ariko muzakomorewe ku mwanya wa mbere ni restaurant zageze gute erega abantu bakeneye kurya ntago bazabaho batari ntago babaho batari ikindi kintu twirebye kuri ibi bintu by'abanyonzi abanyonzi subwa mbere rwose abanyonzi wenda tuvuge ko ubu ngo ari mu gihe cya covid ariko abanyonzi kenshi bagiye babuzwa uburenganzira bwinshi nge niko navuga uko mu gihe cyashize nibuka ko n'abanyonzi bigeze kubaca urundo Perezida wa Repubulika niwe muntu wagaruye amagare igare mu mugi aravuga ati banamushimira kugeza kuri ubu ngubu cyo baravuga bati nibi wabona atabizi kuko muri iyi myanzuro inama iterana yarayirimo bamukinge bikaruta bose ntabona hano abanyonzi bari mbese mubwire iyi inama iterana umukuru w'igihugu yarayirimo iyi myanzuro umuntu wari urimo cyo nzi cyo umuntu wandika ino myanzuro naho bari muri iyi nama ntabwo wakomye kuba baravuze ku banyonzi gukantu kabure muri iri tangazo ahubwo ashaka ko batarageze bana batekereza ngo ya biragaragara yuko aho bakaza kubavugaho nyuma bo wenda babona nyuma nyine bigitangira abamotari bagitangira gukora bavuga ati ko nyamara abanyonzi tubahagarika buri muntu wese urabona abanyonzi ndabizi ndabyizeye igihe kizagera bakomorerwe basubire mu kazi kabo bisanzwe ariko ni ryari ntago biri specific kubera ko ubu tuvugana wenda ubundi bwo barimo bariga intuza zabo ubundi bwo barimo bariga nyine strategy bazakoresha afite gusanga abanyonzi nabo wenda bazabashyiriraho wenda imyenda afite gusanga abanyonzi bazabashyiriraho wenda amakasike afite gusanga bazabashyiriraho za sanitizer niwamenya afite gusanga bazazamura ibiciro ariko ngira ngo bisanze n'ubundi nabo bari mu bantu bagomba gukora akazi kabo ka buri munsi nkuko bivuze mu mijyi yunganira Kigali henshi henshi amagara arakora kurushaho akora mu mujyi wa Kigali iyo ugiye za Musanze iyo ugiye za hehe ufite guhura n'amagare na 40 na 50 ari mu kazi karere ka Rwamagana za Kayonza n'ahangaha ni Rwamagana niho Yusuf atuvanye abantu abanyonzi ni benshi abantu bakoresha igare cyane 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 ariko nanone wenda tugendeye kuri ibi ngibi tumaze kumva uko umunyonzi bavuga yego ndetse n'iby'ubuyobozi buri butangaza bavuga ati nibihangane bategereze twe turibaza ngo ni ryari bizaba ryari ko abandi bagiye handikwa kandikwa ngo ni mu byumweru bibiri abandi ngo ni mu kwa cyenda abanyonzi bo ni ryari barategereza kugeza ryari abanyonzi rero nk'uko bangira ngo bavuze wenda iyi minsi 15 nirangira bakongera bagakora assessment none bagakora nigenzura nigerageza n'ibyo byose ngira ngo ntago ndisire ariko birashoboka yuko nabo bagire gute mu minsi 15 wenda bashobora kuba batekerezwa kubera iki abanyonzi barakora bari mu makoperative ari registered abanyonzi batanga iyo misanzu ntago ari abantu nyine baraho bari mu cyuka n'abandi batubwira kubijyanye n'aba banyonzi ushaka ko abanyonzi byadufasha akatubwira ko ubufasha wabubona allo vitienne allo oui ngaramutse Urinde werereye he? Yagiye. Gusa baraza gukomeza kudusangiza ijambo kuri nimero 07 7 6 8 5 0 cyangwa se 07 7 6 5 0 5 ubundi tugere gute dusangire ijambo. Ni ukuvuga ngo muri iyi minsi wenda iza 15 cyangwa se ibi byumweru bibiri turimo mu gihe nyine hazaba hasohotse izindi ngamba zigaruka kuri nabo bazagira gute bazabyigaho barebe kubera yuko polisi nayo yisanze irimo kugera gute iri kurwana n'abamotari ndetse n'abanyonzi at the same time allo bitienne naramutse neza abanyonzi rwose nabo ni bihangane nabo bazabakomorera nk'uko abamotari byabagenze urakoze cyane uyu ati abanyonzi nibihangane nabo igihe kizagera
bakomorerwe atanga ikizere ravuga ati giye kizagera nubundi nabo bakomorerwe soon or later byo twavugaga tuti bifite gutaba muri kino cy'umweru cyangwa se mu gitaha ariko uko biri kose urebye gutegereza bukari bako bizaba kugira ngo abanyonzi nabo baza muri nuzo ya transport kandi transport zirakora mu Rwanda kugeza kuri ubu ngubu nicyo dukomeje kwibaza nabo kandi bibaza kuba izindi transport kugeza kuri ubu ngubu zirimo zirakora nta none ikindi kintu kugeza kuri ubu ngubu wenda nk'iyo batangaje bakavuga bati hari umumotari wenda mu bagaragaye icyorezo cya COVID-19 harimo wenda batwara amakamyo harimo wenda umumotari nta n'umunyonzi turumva ngo ufite iyi COVID-19 njye niki kigiye kugeza kuri iyi saha nibaza noneho kubera iki abanyonzi bo batabakomorira kandi muri make abo bakora imirimo imwe nawe wabyibaza uramutse uri umunyonzi cyangwa se urwa uri umumotari wakibaza uti ko abo dukora ibintu bimwe ibishobora gutera ishyari bati mugenzi wawe agashyari ko ntabwo kabura kuko uribuka yuko motari yavuze ati ni gute umukwaferi ukogosha mu bwanwa agasiga n'abukozemo n'imisatsi agasiga ayogeje yose none ibaze umutwara igare n'utwara moto yego mwarakomorewe undi ntakomorewe undi ntagakomorewe ibi rero byagiye bitera ikintu cyo kwibaza cyane akavuga bati aya ni gute twebwe tutatwara abagenzi ariko nanone bakabivuga si ukuvuga ngo barashyirishamo abagenzi babo cyangwa se ngo ni uko ntabwo bavuze ngo abamotari basubire muri gahunda baguma mu rugo ahubwo bari bashaka uburenganzira bwabo nabo barashaka ko basubira mu muhanda nk'uko mbere bakoraga urabona iyo ugize iyo ufunguye bizinesi niho ujya kwandikisha bizinesi ya muri RDB iyo bayanditse wemerewe gukora utanga n'imisoro igituma ihagarara ni ikihe iyo rero ihagaze bagomba kuguha impamvu bizinesi yawe bihagaze n'igizagera gute izahagurukira ni nayo mpamvu rero abantu bavuga bati tugomba gusubira mu kazi iyo uhamagaye wigira hirya ya televiziyo yawe kugira ngo tubashe kumvikana uyu ati mwaramutse nitwa Teo ni ukuri abanyonzi barababaje cyane rwose kuko umunyonzi ufite umugore n'abana kandi yaryaga kandi iryo gare ryo ryari ribatunze ati ni ukuri ni ikibazo ubu amazu barimo kuyabasohora cyane ngira ngo rero iyo tugera ku kindi cy'inzoho noneho abari yindi stress alo bitiena halo yaje ni ukuvuga ngo rero umugani w'uwo muntu abantu amazu baratangira kuyabasohoramo byo kuko ni ukuvuga ngo niyo abantu benshi bo baratangiye kujya barasubiye mu kazi kabo yego hari n'abantu bakeneye inzu noneho ntabwo abo maze amezi abiri utishyura hari undi ushaka kuba muri ya nzu ubure kumuha ya nzu n'ubu rero imirimo imwe n'imwe yakomorewe bavuga bati ufite kutayavana ku mufuka wawe ukayavana kwa mugenzi wawe ibyo kumbwira ngo ntayo ufite sinshaka kubyumva ntabwo byoroshye alo bitiyeni ntabwo turi bashe kumvikana urahindura ahantu uhagaze byanze bikunze cyangwa se iyo televiziyo yewe kugira ngo bibashe tubashe kumvikana neza urumva nibigera ku kibazo cy'inzu birafata iyindi ntera kubera yuko akenshi nyir'inzu yashyiragamo imiryango urabizi ko twahereye ku kibazo cy'aba nyir'inzu n'abakodesha hariya ntabwo byari byoroshye ari lockdown yose ubu rero hari abantu bagize gute babashije kuba basubira mu kazi nk'urugero tuvuge nimba ngewe akazi kanjye atari kakomorerwa kabi karakomorewe uri inshuti cyangwa se n'umuvandimwe wanjye nubwo ni nguriza make nishyure nyir'inzu kugira ngo byibuzemo naho nkinga umusaya kubera yuko n'ubundi ari bunsohore arara nsohoye noneho ukifashisha mugenzi wawe riringira ngo muri no minsi nibwo wabonye yuko nibwo wabonye zimwe mu nshuti zawe like for real ukabona inshuti zawe ukabona abavandimwe bawe ukabamenya umuntu uri bubone igihumbi akaguha sense agasigara na yandi wasubiye mu kazi uvuga uti ndindiriye ko byibuze nanjye icyo bangenera nanjye nkakugenera ni naho waboneye ko umupanga ngayo wari buvuga ati nkurimo atatu reka kira kumwe nawe urabizi ko nakundi kurunaka erega twanabonye yuko abantu bakodesha amazu hari igihe baba batunzwe na ya mazu none ukuvuga ngo ugasanga nta kazi afite ariko yagiye afite ibamo wa munyonzi kugeza kuri ubu ngubu abantu barakomorewe wa munyonzi niwe ntakomore aracyahari none se uzabona ratifa ufite akazi ashaka ya nzu uyimwime nzasohoramo umunyonzi kugira ngo wawe ufite amafaranga aze biroroshye urumva ni ikindi kibazo kandi kuvuga ngo wenda abandi izindi gahunda zitigeze zikomorerwa wenda nk'ibintu nk'amashuri abarimo kugeza kuri ubu hari amafaranga babona niba koko ari ukuri tuzanabigerageza tumenye ko ntibyo ari ukuri ariko ngira ngo hari amafaranga bahabwa noneho uyu munyonzi we ari guhabwa iki ese bwa bufasha bwarabubona nabwo sinizera akabubona kuko abamotari basubira mu muhanda baravuze ngo
kuva igihe abantu bavuye muri gahunda yaguma mu rugo ntabwo ubufasha bongeye kubutanga. Noneho hari n'abavuze bati, bamwe mu bamotari bavuze bati izi koperative nizongera kudusaba umusanzu tuziturana hasi kuko umusanzu twarawutanze, tuwutangira igihe tuwutanga uko ungana. Ntitwigeze tubabona n'umunsi wa rimwe badufasha, ahubwo abenshi bazazivamo zajya zahomba. Alo BTN. Hello. Oui. Waramutse. Muri bande muherereye he? Yego Erike. Yego. Erika, dufashe tumenye ese bwa ufasha abantu bahabwaga mu gihe cya gahunda yaguma mu rugo, abanyonzi ko mutasubiye mu kazi ubu muri kubuhabwa? Mufashwa na leta cyangwa n'amakoperative yanyu? Amakoperative yanyu. Urakoze cyane. Noneho ni izihe ngaruka bimaze kugeraho kugeza kuri ubu? Ingaruka bimaze kugeraho kugeza kuri ubu? Ingaruka zo zindi zo mu muntu cyo mu muryango. Kandi abantu umuntu akoze izuba n'izuba bikomeye. Urakoze cyane Eric. Mutegereze murebe ko wenda mu itangazo rizasohoka muzaba murimo. Ntiwamenya. Sawa. Urumva ko bwa bufasha bwo mu mudugudu bwo ntabwo. Ahubwo ni ugutegereza koperative, kandi koperative twasanze nyinshi ari baringa. Sibyo no mu banyonzi n'abamotari twasanze. Wabonye ko uriya muyobozi w'amakoperative yavuze ko koperative zafashije abantu z'abamotari ari kimwe cya gatatu. Ibaze. Ubwo bibiri bya gatatu bose bishwe n'inzara cyangwa se bahuye n'ibindi bibazo bitandukanye. Nibo nyine bavugaga bati nabo Erika aratubwiye ngo bamwe bahawe ubwo bufasha ariko abandi ntibarabona. Niko bya bindi nyine tuvuga ngo amakoperative rwose menshi nizabaringa, ni ugushyira mu mafaranga yawe nyine. Ngira ngo rero izi koperative nabyo ngira ngo abayobozi bazabyigeho barebe izi koperative zaje zije gukora iki. Ese zaba zarakoze ibyo zagomba gukora muri bila zazo? Niba kandi zitaranabikoze nta mpamvu yo kubwira umuturage ngo yibumbire mu makoperative, koperative itazamufasha. Igihe bashyiraho amakoperative riri ntabwo twe tuzi ko covid izaza, ntabwo twe izaza, ntabwo tuzi yuko tuzakenera ubufasha buturutse mu kiyo, buturutse mu mafaranga wagiye uta erega ni saving cyane. Ngembitsa muri banki wo kabitsa hehe muri koperative? Ntabwo rero amafaranga umuturage yazanye uwo munyonzi wigomye amafaranga y'500 akayatanga cyangwa 1000 ntabwo yahaye perezida wa koperative. Ni ukuri ibintu mujye byumvikana neza. Perezida wa koperative ujye kubona ukabona abantu bamwe bararwanira kuyobora amakoperative kugira ngo ntagire iki kindi bashaka kuzanyungu. None niba umaze umaze amezi 12 utanga 2020 ku kwezi, ugeze mu gihe cya gahunda guma mu rugo ibyumweru bibiri bananiwe kuguheza nibura 2020 by'ukwezi kumwe waba warizigamiye. Urumva ugasanga rero abantu benshi bazazivamo cyangwa n'ubu banazivuyemo. Abamotari bo rwose batubwira ati twe turazivamo. Alo BTN. Halo. Halo. Oui. Waramutse. Urinde uherereye he? Ni Queenie. Yego Queenie. Yeke kibazo Queenie. Kutwaye abantu ka filime kitwa Nabo kafanye. Queenie turagusubiza. Urakoze cyane Queen. Rero ngiye kumuha igisubizo ariko ntari bugikunde, ntari bunagishime, ariko ni nkuko akundi ko abanyonzi uvuga ati turategereje tuzi ibizavamo. Filime ya Wildflower na Deep zarahagaze bitaduturutseho, ariko twazisimbuje Tuashik na Los Bastardos. Filime nziza nakubwira ngo urebe. Tuashik ni nyuma yuko tumaze umwaka umwe n'igice tuyisabwa. Reka tutabe ku murongo wa telefone. BTN alo. Hello. Oui. Mwaramutse. Yego. Ni bande muherereye he? Yego Jean Claude. Yego.
Ntabwo turi kumva neza. Ikibazo cye cyaje no kwenda amafaranga. Yego. Na nimwe nta muntu numwe ku bativi yigeze ifasha. Mhm. None makoperative ababwira ko ni impamvu ki batabafasha. Okay. Okay, tuzababariza rwose. Bakabasaba gutanga imisanzu. Ntabwo turi kukumva neza. Aha ndena. Ushobora kutwohereza ubutumwa kugira ngo tubusome. Cyangwa se ukajya ahantu hari rezo kugira ngo tubashe kukumva neza. Aha turakumva, tubwire ngo bimeze bite. Yego. Ntacyo yabafashije koperative yanyu. Yego. Mutanga umusanzu ungana gute? Igihumbi. Igihumbi magana abiri buri kwezi? Ntabwo turi kukumva neza pe. Ariko twabasha. Mutanga igihumbi magana abiri muri koperative, mugatanga ayandi? Oya, iniyo. Niba arimo. Ntabwo turi kubasha kumvikana neza, ariko yatwereye kirumvikana. Kuko nyine baba muri koperative, batanga amafaranga muri koperative. Turamushimiye. Koperative nta kintu yafasha cyane. Kandi twibuke ko mu karere ka Rubavu kugeza kuri ubu bari muri gahunda yo kuba baguma mu rugo. Abamotari ntabwo bari gukora indi mirimo itandukanye, ntabwo iri gukora. Kugeza kuri ubu rero urumva ko amakoperative amwe ngo ari guha abanyamuryango bayo ubufasha, ariko abangaba ayandi noneho yasinziriye adakora. Kandi nyamara uwo musanzu waratanzwe, umusanzu wagiye baza nkubaze kandi uvuye ngo nawe icyatubwira. Ayo ngayo asize hari abayagiye ririya gusa harahari. Hello BTN. Oui. Mwaramutse neza. Utubari nivo bahanga ndabikwemereye. Utubari bimeze bite? Abantu mufite utubari, ikibazo cyabo kirakomeye cyane. Abantu mufite utubari bimeze bite? Nifiteho nosiyo. Reka namwe tuzabavugeho undi munsi. Humura rwose ni muri kino cy'umweru kabisa. Urakoze cyane. Ati tubari muba mwavuze abantu bose, abanyonzi, abarimu, twavuze na school bus. Ariko twibagiye, ariko rero sibye wabavuga se ukabava mu ni benshi. Ariko ni ubuvugizi, twibuka n'insengero, hari abantu bashaka kujya gusenga. Wa muntu we sinjye no kujya gusenga, kandi n'abapasiteri bagara abantu bahembwa no kuba bakora mu rusengero. Yego, yego. Hari abacuranzi bo mu rusengero bahembwa kuko hari amafaranga. Burya nawe ndakoragamo isuku, nawe burya yarahembwa. N'abakora isuku mu nsengero bumva ibintu bigifunze ni byinshi. Ariko turareba noneho abakomorewe bimwe mu bintu bisa n'iby'abandi bakoze. Reka rero ngucishe mu butumwa kugira ngo dusoze n'insanganyamatsiko yadufashe. Uti hello BTN, twa Karaveri Nyabugogo. Ati nibyo koko abanyonzi bararenganye kandi bafite intera kurusha motari, kandi hari n'abantu badafite ubushobozi bwo gutega moto bitegera amagare. Murakoze, turabemera.
eh hari abantu bifite ubushobozi bw'amagare gusa eh uya ati urakoze eh iyi message inagari yange ni umukozi w'Imana hari message okay uya ati ni rukigana ikansi no kuri mukabari natwe mutwibuke abanya tubari nabo ndumva kabisa bamerewe nawe bakomeje gusubiza uya ati ariko muzi itandukaniro riri hagati ya moto ni gare ari irihe ati yo mugeranyeje ati marumva mutesha agaciro moto ati ntabwo twabatesha agaciro moto pe twumvishe na iyi message ko yanjye twe n'umumotari ati ati bivugire okay ati mufasha abantu guhindura imyumviro niba barababwiye gutegereza ati murabihindura hiki muri wabona umunyonzi ufite tini namba cyangwa ushya 18 ku ijana cyangwa contribution muruzi ko umunyonzi akugonze umwishyura nibihangane bazakora ubu ati nabuzungurira moto nishyure inzu ahubwo mumbemo ubufasha bwo nibinyoma gusa ati ubwo aho aho ndi murahumva sinako ari motari motari ntago abayeho neza ariko none aha motari nango muri ko kwirebaho mwenyine wikuvuga uyivuga ngo moto eh oya we yageraga ngo yumvikanishe yuko iyo umunyonzi yigereranya no umumotari hari aka difference karimo turabyumva pe hari itandukaniro hagati y'umunyonzi no umumotari ariko dukurikije twe cyo turi kureba ni ibijyanye no bwirinzi kwirinda kugeza kuri ubu ngubu umunyonzi n'umumotari bitandukanye kuba umuntu yakiri ikindi kandi kuba harabaye cooperative ya motari hagabana cooperative y'umunyonzi nuko umunyonzi naho hari ikintu amaze muri society cyane wikumva ko abamotari wagombye gukomorerwa mwenyine huya hari abandi mujya guhuza akazi kuko nyuri witegereje okay tutarebye kuvuga ngo motira henda izo tini namba izo izo parking wende parking nabo n'abanyonzi barazishyura nabo barazishyura ibyo bindi wenda kuvuga ngo byatinda mari cyo motari byinshi wenda mu mukuru mushaka kuba mukora wikirengagiza ko hari undi muntu nawe utunzwe no kuba yatwaye irya gari cyane kandi none ahangaye icyarebwe ntabwo harebwe tini namba hari kwirinda yego none wowe umunyakabari nawe witegereza umunyakabari nta tini namba agira cyane ongera nawe witegereza urebe wowe n'umunyonzi mu bijyanye n'ubwirinzi mutandukanye mutandukaniye he kandi ubundi ari kimwe ati cooperative zabeshya abantu zibateza leta ibaze guha umuntu ibihumbi bitanu by'amafaranga y'u Rwanda uvuga ko wamufashije kuva ku tariki 21 z'ukwa gatatu kugeza uyu munsi tariki 8 aya mafaranga make kandi kugera muri munsi umuntu akiri mu rugo leta ikabima ngo barafashijwe birakaze ugasanga abamotari wenda bahawe amafaranga make y'umwe bitanu cooperative ati twafashije abanyamuryango bacu barabahaye bitanu ariko ufasha ugasanga ntibubagezeho kandi ngo barafashije kandi ngo barafashijwe rwago abantu bari mu makoperative ntabwo bafata nk'abatishoboye okay uyati ni rugamba ikansi mudufashe mutuvuganire abanyatubari babayeho nabi uyu ati mwarabutse mutubarize ababishinzwe kuko abantu dukorera mu mahoteli turimo kwirukanwa burundu tugasimburwa na bene wabo barangije secondaire cyangwa se high school urugero ni nka hoteli Nobleza na Classic Hotel izi yazivuze na kinda zivuga kwicyuciro nabasabaga no kwikorera ubugenzuzi mukatubariza kuko urabyuka mu gitondo ukabona message kuri telefone yawe kwirukana turi kwirukanirwa kuri phone murakoze ngira ngo iki ngiki kiracyo ikibazo abantu bari kwirukanirwa mu kanya kutuma turaprezinga ngo hoteli barongiye barakora erega iyi bintu byanye n'icyorezo cya covid 19 aho uyu mese yavuze ko bizatuma abantu benshi baba bashomeye bizongera ku isi yose none ikindi kintu kiri kubaho ubwo urumva hatangiye kuzamo n'ikimenyane niba wa mwana wawe cyangwa se niba wa mwana wa mukuru wawe yakoraga kugeza kuri ubu ngubu wenda yakoraga ku ishuri yari umwarimu urumva muri iki gihe barahagaze azamufata abandashaka akantu nyine aheraho ni ikibazo ya ni ikibazo tugana rero ntabwo biba bikwiye ko umuntu ntabwo ari ngombwa ko ibi ngibi byaba hari uburyo kontra isozwa buri munsi barabitubwira uburyo kontra ihagarikwa bosi ni uburenganzira bwe kunyirukana akanyirukana biciye mu mucyo akaretere kanjye akagasinya akanyishyura ukwezi kwanjye n'ibindi bijyanduzwa n'umugenzuzi w'umurimo tukarangizanya neza abantu ariko hari igihe birengagiza amategeko njyewe kandi arahari kandi arabagonga birengagiza amategeko cyane ariko nanone natwe nk'abantu nk'abakozi tuba dukwiye kumenya uburenganzira bwacu niyo mpamvu umunsi ku munsi
dusobanurirwa ibijyanye n'aya mategeko ariko se urayakurikira ubasha kumenya uburenganzira bwawe nk'umukozi kuko ufite uburenganzira ufite uburenganzira hari umugenzuzi w'umurimo ufite uburenganzira ariko nawe ubwawe ufite uburenganzira yego niyo aba ari contrat verbal cyangwa se contrat yo kumunwa nayo igira gute irakurikizwa message ya nyuma yati ati izo filime muvuze zinyuraho ryari iya mbere kugeraho saa yine na cumi n'itanu iya kabiri kugeraho saa munani z'amanywa ubundi guhera saa yine urangije gusoma amakuru cyangwa se karera kugera saa kumi n'imwe za mu gitondo ni umunyenga guhera saa yine z'ijoro kugera saa kumi n'imwe za mu gitondo ni umunyenga w'agasobanuye ku manywa abakunda rero uduseri tw'abahinde n'udufilime tw'utuepizode ni saa yine na cumi n'itanu ndetse na saa munani z'amanywa dusoza rero reka dusoze iyi nsanganyamatsiko ntabwo tuyivuze umunsi warangira ariko ndizera ntashidikanya ko Liliane ababishinzwe cyangwa se abareberera aba banyonzi reka dutegereze ko itangazo rizasohoka rizaza ryanditsemo noneho umunyonzi kuko byaragaragaye ko nta hantu byanditse ariko babivuze n'umunwa ubwo ni ukuvuga ngo abanyonzi aho muri koperative z'abanyonzi niba mudukurikiye mufasha abanyamuryango banyu ndetse kandi ubuyobozi bw'inzego z'ibanze nireba ngo abantu bavuye muri gahunda guma mu rugo hari abantu bakiri muri gahunda guma mu rugo kugeza kuri ubu ngubu kuvuga ngo niba hashize iminsi irenga hafi mirongo inani ubu ngubu yarageze abantu hari abantu bakiri muri gahunda guma mu rugo aba banyonzi niba bamukumiriye gusohoka mu rugo ejo bundi mu gihe cy'abamotari iminsi mirongo inani uredi yamaze kwigeramo iyi minsi mirongo inani aba banyonzi babayeho bate ese mu minsi igiye kuza ntabwo tujya dusanga abantu baguye igihumure kubera inzara yego ntabwo tujya kubona abana noneho biyongera mu muhanda kubera ko umwana nasonza hari igihe n'ubukene twajya tubona ko hari igihe hari abana bitwaza ubukene ugasanga bagiye no mu muhanda ese ntabwo hagiye kugaragara noneho n'aya makimbirane kandi uwo mubare w'abana wo ku muhanda wongiye kwiyongera sinzi nimba babibonye yego wongiye kwiyongera n'aya makimbirane rega iyo abantu batabashonje bararwana basangira ubusa bita n'ibisambo cyane ubuyobozi bw'inzego z'ibanze rero ubu bufasha bwatangwaga ba bantu murike iki cyiciro cy'abantu bataba bakomeje akazi kabo mwongere mu byubure tubone mu midugudu abantu bari guhabwa byari byatangiye neza pe byari byakozwe muri cyagihe noneho abantu ni bakeya ntabwo abantu ari benshi kugeza kuri ubu ngubu abantu babaye bakeya mureke rero dufashe aba bantu bakiri muri gahunda ya guma mu rugo njye ni wenda ni nk'aho umwanzuro natanga bakomeze bahabwe ubufasha mu gihe bagitegereje ndetse n'amakoperative yabo ariko hazakorwe icyo cyitwa ubugenzuzi muri koperative RCA yabona murebe aya makoperative kugira ngo mumenye aba bantu higari n'ibice biri muri gahunda guma mu rugo nk'uko tubizi rubavu na rusizi ese bubu babayeho bate yaba mfashanyo bari kuyihabwa baba motari bo ntibemerewe gukora yaba motari muri rusizi na rubavu nk'uko wumva ishongo waduhamagaye bivuga ubu ntabwo ari kwicwa n'inzara kandi muri make batanze umusanzu wabo yego umwaka ugashira ubundi ukaza RCA katwongere tubasubiremo mudufashe mumenye aya makoperative ese abantu ntabwo noneho aya makoperative ntiyaba ameze nka bya bindi byaje ngo nimushore muzunguka bikarangira na yandi washoye yabuze kandi ibyo byagiye bihagarika bimeze nk'iki koperative none niba nta musaruro bazazihagarike umuntu amenye ngo yaba rero n'ubundi bararuhiye ubusa cyane kandi koperative ubundi ni ikintu gikwiye guhuza abantu kandi kikanabafasha yego kikabafasha pe reka rero dusubikire ahangaha ariko sinagenda ntavuze yuko nyabuna wowe gakeya ufite cyangwa se bikeya ufite ubwo ubushobozi bukeye ufite reba umuturanyi wawe urebe uko ameze reba umuturanyi wawe urebe uko yiriwe ntiwamenya si ngombwa yuko umuha byinshi ariko burya bikeya bigera gute ntukagire umuturanyi wawe yabwiriwe cyangwa yaburaye ntumureba buri munsi ariko rimwe mu cyumweru ugize umuntu umwe ugaburira niyo haba ari ku manywa hari icyo byagera gute hari icyo byatanga ubufasha reka rero tubashimire cyane mwese twabanye muri iki kiganiro BTN Morning Live baduhamagaye batwandikiye ubutumwa n'abadukurikiye mwishishikiye aho muherereye mwese bose mukomeze mwubahirize izi ngamba zo kwirinda kuko turacyari muri iki cyorezo ntaho kirajya kiracyahari ariko none uruhare ni urwacu kugira ngo twirinde muri rusange nawe ndagushimira tifa urakoze cyane Liliane reka rero ibiganiro bya BTN TV bikomeze